anarambwirango rwa rukundo rwikunda ruba rwaganjije urw'Imana yakuremeyemo ukananirwa ubusinzira ukarongora ubuhanuzi wakunze umuhanuzi ukarongora kuririmba neza ukagira ngo utwaye wa muntu wakagombye kwiyumvamo kumba utwaye ijwi ryiza urongoye ijwi ryiza ukagira ngo urongoye umugore kumba urongoye amashuri yize ukagira ngo urongoye umugore kumba urongoye wa wundi bakurangiye kubera akavuka mu cyubahiro runaka kwa pasiteri kwa ministri runaka kwa depite runaka kwa fande runaka ukarambagiza ataye ukazima yaba papa yaba mama afite intego mwibanga rye ry'umutima ari muri kano gace kitwa urukundo rwikunda noneho akagutwarira muri ubwo buzima ukazabukuriramo ukazanabushakiramo icyo gitugu kikaboneka no mu bantu barerwa gipfubye izi rero utuduce uko ari tubiri n'uduce akunda kunyuramo uru rukundo rwica ari rwo rwabonetse mu itangiriro yarambwiye arambwira ngo akenshi rukunda akunda kuhanyura aciye mu buzima allo aciye mu buzima bw'abantu bakugose cyane cyane bikunda kuba ku bantu batabonye uburenganzira burerwa n'ababyeyi akarerwa wenda na societe cyangwa se akirera n'abamufasha uru rukundo niho rukunda kuboneka mu buryo bwo kukuriganya urugo rw'ahazaza nawe ubwawe ku giti cyawe wakuriye muri ubu buzima uru rukundo urarwakira n'uzakunduka mukunda rwa rukundo rwica ariho hakunda kuboneka cya kintu ngo aho kugira ngo muhombe yapfa ibyo bintu biba byarakuze cy'urushako kwiremba abantu bakeneye kumva bino bintu cyane cyane nabaye ati cyane cyane mpakeneye abagiye kubaka nabubatse zanyeganyuze yewe abo bo ariko nabo twibere nabo turavuga turi umuti turawuvuguta ariko cyane cyane Imana idufashe aba bari guteganya kubaka bagira icyo bakuramo reka twihute cyane kuko ibi bintu bifite urugendo rurerure cyangwa bifite igihe kirekire twigerere kuri uyu musore ugeze igihe cyo gushaka n'uyu mukobwa ugeze igihe cyo gushaka ni ukuvuga ngo wowe musore ndaguha ubu butumwa bugira buti Irembo ryera TV Irembo ryera TV reka tubasuhuze shuti bakunze birembo ryera tubifuriza umugisha w'Imana atubwira ngo mukomeze kugira impagarike n'ubugingo ndetse n'ubuzima aho muri mwese kuri mikorone Cyprien Hakizimana imbere yacu turi kumwe n'umuhanuzi Mama Chasse ariko arabibwira amazina ye ako ni izina bamwita nawe ariko ararikunda ushobora kandi kuba kandi ufite ikibazo unaniwe urwaye ufite amagambo menshi wabwiwe n'abantu benshi bakubwira ati ntibizashoboka twe tuzanye inkuru isumbi y'abantu bavuze ikubwira ngo haracyariho ibyiringiro by'amaherezo yawe tukubwira ngo humura urwane intambara nziza Yesu n'imbaraga zawe ariko turanagukunda turanagusengera uko bukeye n'uko bwije ukomeze kugira impagarike ndetse n'ubugingo hanyuma turi kumwe n'umukozi w'Imana iki kiganiro nukibona ugisangiza abandi kugira ngo bakiriho umure nk'iryo nawe wakiriye mbere yuko dukomeza reka atangira twibwira umukozi w'Imana nabasuhuje abakunzi bo mu irembo ryera abatuye mu irembo ryera n'abashyitsi bakunda kuza mwese hamwe mwese nabasuhuje amahoro y'Imana nabe muri mwe uri kubasuhuza ni Ingabire Solange ariko uzwi ku izina banyita kandi nkunda cyane Mama Chance ni izina ry'umwana wanjye ni izina ry'umugisha ni izina ry'urushako ni izina ry'umwana wanjye w'imfura ndi umukristu adresse yanjye y'ubukristu ni muri ADPR ya turaguhaye ikaze soso ariko wambaye neza cyane murakoze wambaye nk'ababyeyi ninde mutayero kudodera mfite abatayeri babiri ubutaha nibaguraga kawa tuzabamamaza ego
cyane mtabatayeri babiri nyine ubwo aho mwuka imana yashimye ko njya niho njya barabizi nabo bakora utuntu twiza cyane yego ibahamagawe n'imana mu kudoda nabagabo se barabadodera yego umwe w'umukobwa rwose ibintu by'abagabo ni ibintu bye aho ko ashobora kuzaza ukanjyanayo rwose ni karibu waba ugize neza azakurimbisha azakurema mugendanye no kwambara yo ni byiza cyane kandi ndabyishimiye ya turi rero I Kigali kubadukurikiye n'abandi bari mu mahanga aha iyo munsi dufitiye ubuhe butumwa mu mashasa ubutumwa buhari ni ubutumwa bwerekeje se cyangwa bufite intego y'urugendo rw'urushako urugendo rw'urushako ubutumwa bwo narabusohoye ariko bwagukiye mu biganiro bigiye bitandukanye ko sinari kubumarayo ariko kwaguka kwabwo kuri mu biganiro ari nabyo tugiye kujyamo ariko ni ubutumwa bwerekeza mu rushako akaba ari nayo mpamvu nambaye uyu mwenda aha wabyambariye rwose wabyambariye yego none kuki ufite ubutumwa bw'urushako urushako rufite ikihe kibazo urushako rufite ikibazo gikomeye kigendanye n'umugambi Satani yamanukanye ku isi wo kuza kwiba no kwica no kurimbura nubwo ngo Satani amakuru mfite atangira kuguhiga mu rushako uzagira atari uko ugiye kurwinjiramo cyangwa utegura kurwinjiramo ahubwo atangira kuguhiga ukiri umwana ayo ni amakuru mfite rero urumva we abaza huzajya abaza uko uzabaho yego kuko azi neza ko twese hari ubuzima duhuriramo nk'abubaka ingo nk'umunezero Imana yaduteguriye si uko abafite amakuru y'ikimana izakora ahubwo hari ibintu azi neza Imana igikorera abantu bagiye kubana ari babiri nk'umugore n'umugabo azi ko ibyo bintu waba wabisabye utabisabye waba ubizi utabizi ni ibintu Imana yateguye igomba guhereza umugore n'umugabo mu gihe bemeye kubana rero ibya birwanya mu gihe ukiri mutoya ukiri kurerwa n'ababyeyi cyangwa se ukiri kurerwa niba uterwa n'ababyeyi ukiri mu gihe cyo kurerwa niho atangira kukurwanya cya gihe uba ugeze mu gihe cyo gutandukanya ikibi n'ikiza niho atangira kukurwanyiriza mu buryo bukomeye yego ibyo bintu abikora ate arwanya ite urushako niho tugiye kugira ngo twumve yego akenshi iyo tuvuze ngo yaje kwica no kwiba no kurimbura ashobora kukwiba akakwibira mu babyeyi wavuka bagatangira bakagutegurira urugo uzagira cyangwa se urugo uzubaka ubwo akabara kwibye iyo yatangiye kugutegurira urugo mu babyeyi bo bakakubona ukuntu bakagutekereza uko uzubaka batazi icyo Imana igambiriye kuri wowe aho abatangiye kukwiba misiyo rero abafite ni uburyo bwo kugira ngo akwibe nagufatisha mu gihe uzaba unaniwe kumenya se cyangwa utarisobanukirwa uburenganzira bwawe ku giti cyawe ko nta muntu ushakira undi umuntu ari wushaka umuntu ari wushaka nta wundi muntu byivangamo nta mubyeyi ubyivangamo nta pasiteri ubyivangamo abo baza baje gushyigikira icyo gikorwa cy'abantu babiri noneho we rero abitangirira ukiri kurerwa akaba ariho atangirira kwiba mu bigendanye n'imyumvire y'irari ry'abakubyaye kugira ngo abone uko azagufatisha iyo agufatishije rero muri iryo rari ntumenye uburenganzira bwawe ku Mana yakubumbabumbiye mu nda ya mama wawe birangira intego yari ukukwica yarangiza akanakurimbura kuko iyo yakwibye yagufatishije arakwica akakurimbura yego akakwica akakurimbura atangira kukwica ryari mu gihe utangiye kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza kuko uriya mwana umaze kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza urabona umwana hagati y'umwana w'imyaka 7 n'imyaka 8 akenshi baba batangiye kujya muri primaire buriya ukurikiranye uriya mwana ubuzima bwiwe hariya niho abatangiye kugira n'urukundo
azibyo arimo atangiye kumenya ikibi n'ikiza kugeza hagati y'imyaka 12 na 15 oya uretse 12 kuzamura abatangiye kwinjira mu mbaraga z'urukundo kwanga no gukunda ariko njye Imana yampishuriye yanyeretse nako gafilime umwana w'imyaka 7 8 uriya mwana batangiye gukunda akanabitekerezaho ese kuki mama mukunda cyane kuki papa ari we nkunda cyane buriya uwo mukino w'urukundo no kwanga ni hutangirira none yageze muri ya myaka 12 14 15 ya indi twita ngo ni imyaka ni igihe cyo gukina ni imyaka abatangiye gushyira mu bikorwa mu rukundo rwo gukunda abandi bantu asohotse mu muryango yego ariko ufite utuntu twiza yego rero nuko imana muraganira turaganira ikubwire itangira kumbwira ku bintu by'urushako yatangiriye aho mu myaka 7 uriya impishurira ku mwana w'imyaka 7 hariya ni hatangira gukunda ubuga bavuye mu gisekera mwanzi hariya ni hatangira gukunda ari ku rukundo rwe ruba rugihishe muri we aho niho Imana yampishuriye irambira ngo umunezero yahaye umuntu imuzana ku isi ni ugukunda agakundwa ngo uzambwirira abantu ko umunezero atari ugutunga ibyo bararikiye byo mu isi ngo babigereho babibone ahubwo uzambwira abantu bari ku isi ngo umunezero Imana yatanze irambwira ngo si ibyo bararikiye byo mu isi ngo iyo ababyeyi barera umwana bamurera bamwubaka mu buzima bw'icyubahiro cy'umuryango ngo ariko icyubahiro ntigitanga umunezero iyo kidafite gukundwa no gukunda mwuka Imana arambwira ngo uzabwira ababyeyi n'abana batoya bari gusohoka mu buzima bwo kurerwa n'ababyeyi n'abakiri mu gihe cyo kurerwa n'ababyeyi n'ababyeyi barera ngo umwana wawe umukunda umutoza gukunda no gukundwa umukurikirana mu gukunda no gukundwa ngo ni wo munezero Imana itanga utuma umuntu yishima niyo yaba atarabonye amahirwe yo gutunga ibyo dukenera gutunga mu isi ariko iyo afite gukunda no gukundwa bimuzanira byinshi akeneye ngo nibyo tumaranira byose byo mu isi urufunguzo rubifungura ni ugukunda no gukundwa niri juru tujyamo niho Imana yisimbwira ngo icyapa kituyobora kigenda kiyobora umuntu mu bwami twateguriye n'urukundo ngo urwo rukundo rero Satani aza kururwanyiriza mu buto bw'umwana w'imyaka 7 mwuka w'Imana niwe yahise ambwira arambwira ngo iyo ushaka kwica umuntu ahazaza he ngo iyo Satani ashaka kwica ahazaza hawe ahatangirira mu myaka 7 ngo umuntu Satani akoreramo yica umuntu atangira kumukoreramo umwana afite imyaka 7 ngo niho ubuzima bwe bwo gukunda no gukundwa butangira kwangirikira yego aca mu muntu muri kumwe hafa aho ngaho nibwo buryo bumworohera bwo kukubona yaca mu nshuti yaca mu mubyeyi buri uyu mubyeyi aba hafi y'umuntu yaca mu bo musangiye ubuzima bwa Gikristo yaca mu bo musangiye ubuzima bw'imibereho yo hanze ariko bimworohera ku muntu uri bugufi bwawe ego nibwo abona inzira byoroshye kandi inzira akayibona kuwamwemere ko Satani ntago ajya apfa kwinjira agira ikimuhamagara akagira n'uburyo akingurirwamo urugero reka duhere mu muryango hari ikintu bita urukundo rwikunda Imana impishurira inkundo tuzi ni inkundo enye no mu ishuri ngira ngo barazitwigisha urukundo rwa kibyeyi urukundo rw'Imana ariyo yatutekerejeho mu ijuri katurema urukundo rwa kibyeyi hahandi unyuruza ku isi nyura uza ku isi yego urukundo rwa kivandimwe ya babandi uje ugasanga muvukana aho ngaho urukundo rwa kivandimwe harya urundi nuruye izo ntago yazimishuriye nizo twi urukundo rw'abana b'Imana yego urakoze yego rwaje abana b'Imana rwaru reka ni
nirwo twari tugezeho urukundo rw'abana b'Imana ari rwo rwarundi ukunda abantu muzasangira ubuzima busanzwe muzahurira mu rusengero muzahurira mu kazi mu buzima busanzwe bwa buri munsi noneho Imana icyo gihe isanga imbwira inzira zo gutambuka kwa Satani yambwiye utundi duce turi mu ibanga ritagaragara ariko umuntu yitegereza mu bahanga bazi kureba utwo duce akatubona mwuka w'Imana ambwira ku rukundo rwica rwabonetse igihe Gahini yica Abeli kiriya gihe rurya rukundo rwica ni rw'Imana yahise ifatira mu mwanzuro wo kugira ngo ivuge ngo wowe muntu no gupfa uzapfa mbega no kuvuga ngo umwanzuro yawufatiye igihe Adamu na Eva bacumuraga yego ibishyira mu bitekerezo byayo irangije ifata umwanzuro biguma mu isi y'umwuka ariko icyo gikorwa cyasohojwe na Gahini ubwo yicaga murumuna we byabindi Imana yavuze ngo no gupfa uzapfa amukorera icyaha cyo kumwica Imana ihita isohoza byabindi yavuze kuri Adamu na Eva nuko ngo uru rukundo rwica akenshi Satana runyuramo atwicira mu isi y'umwuka umuntu kamubona agenda twahereye hahandi mu muryango kandi ntagakwica ngo uhite upfa tugushyingure runo rupfu tuzi we atangira kukwiciraho mu muryango batangiye bakurera muri wa mwanya watangiye kumenya gutandukanya ikibi n'ikiza aho ureba ukavuga ngo mama gutya data gutya niba uri umwana w'impfubyi aha bimeze gutya umwana w'imyaka 7 burya mwuka w'Imana yarambwiye ngo arareba cyane ariko ibyo ari kubona mu kugereranya za nkundo nyine abafite guceceka mwuka w'Imana ambwira ku rukundo nirwo twari tugezeho nyi twe tugeze kuri twaduce urukundo rwikunda arambwira ngo urukundo rwikunda narwo arunyuramo cyane cyane aza kutwicira hazaza hacu mu rushako ambwira ku rukundo n'uduce dutanu arongera ambwira ku rukundo rwa gishuti arongera ubwo tumaze kuvuga uduce dutatu urwica urwikunda urwa gishuti n'urukundo mana rwa rukundo Imana yadukunze ubwo nakagatano nikaza nyine ndakavugaho none arambwira ngo uru rukundo rwikunda rutangirira mu muryango n'uduce tuboneka muri bya byiciro bine urwa rwica ariko rwabonetse mu itangiriro urwikunda urwa gishuti nyine kwa kundi ushobora kuba inshuti n'ababyeyi ushobora kuba inshuti n'abavandimwe ushobora kuba inshuti nawe yego noneho ambwira no kuri utuduce tundi tubiri turatugarukaho nyine igihe kigeze simbizi reka nivugire kuri utuduce tubiri uru rukundo rwikunda ngo iyagi kugira ngo abone inzira mu babyeyi akunda kunyura muri runo rukundo rwikunda umubyeyi akamuha inzira mu gutekereza mu kukurera ariko agendeye mu kwikunda umwana wanjye azabaho gutya bizagenda gutya ariko yikurura mu buzima bwo kwikunda namara gukura nzaba meze gutya bizagendekera gutya ariko atareba wowe ubwawe ahubwo abikururira mu kwirebaho iyo ni inzira Satani anyuramo n'umuryango ukinguye anyuramo bo bakagutegurira ubuzima yaba papa yaba mama afite intego mu ibanga rye ry'umutima ari muri kano gace kitwa urukundo rwikunda noneho akagutwarira muri ubwo buzima ukazabukuriramo ukazanabushakiramo icyo gitugu kikaboneka no mu bantu barerwa gipfubye izi rero utuduce uko ari tubiri n'uduce akunda kunyuramo uru rukundo rwica ari rwo rwabonetse mu itangiriro yarambwiye arambwira ngo akenshi akunda kuhanyura aciye mu buzima allo aciye mu buzima bw'abantu bakugose cyane cyane bikunda kuba ku bantu batabonye uburenganzira burerwa n'ababyeyi akarerwa wenda na societe cyangwa se akirera n'abamufasha uru rukundo niho rukunda kuboneka mu buryo bwo kukuriganya urugo rw'ahazaza nawe ubwawe ku giti cyawe wakuriye muri ubu buzima uru rukundo urarwakira n'uzakunduka mukunda rwa rukundo rwica ariho hakunda kuboneka cya kintu ngo aho kugira ngo muhombe yapfa
ibyo bintu biba byarakuze ugakurana nabyo kubera ko ariko warezwe uwo mukundanye wa mwumva mu rundi rukundo rw'undi muntu ukumvaho kugira ngo umuhombe mu kimbo cyo kugira ngo umuhombe yapfa n'abamufite bakamubura yego yego ariko ari nazo satana nyuramo aturiganya akuriganya hari ziba ziri muri abantu wenda kwisi bashobora guhuriraho babahanga hari ubwo bita agape hari ubwo abana b'Imana eh hari ubwo bita eros hari ubwo bita philos philos yego bakabigira mu ntuze eshatu urwo bita za eros na philos hari urukundo ukunda umuntu kubera ko mufite icyo mupfana ari rwo rwa kivandimwe yego babantu bamufite cyo mupfana batate batatine rwa kivandimwe ariko utabashaka akaba nurundi icya kumari wo uravuze ngo utamushaka reka nkuhe kano kantu hari abantu babana mu rukundo rw'abagiye gushakana runo rukundo rukabaganza bitewe n'uko umwanzi yabariganyije imana ikabashyigikira muri urwo rukundo rwa kivandimwe bagasigara babana nk'abavandimwe hari n'imiryango imana yagiye impishurira gutyo ikabuzuza imbaraga yego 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 isano dufitanye yego mugasigara mukundanira mu isano mufitanye yego muri cyacyubahira yego mu cyubahira nanjye nimba meya wataye urugo icyubahiro ndagita mu karere kose aho ngomba kugukunda kubera icyo cyubahiro nyine turi buze kwibanira nyine mu gihu icyo cyubahiro mu gihuriho mugomba kuki undi akavati nanjye ndi bishop urusengero ruraza kumenya ko ibintu byanze banyirukana none umwe akabaha undi akabaha umwe akabaha no kuko ari meya undi akabaha kuko ari bishop bagahurira muri salo izo family tujya tuzigira yego kubera hari abantu basigara babana ariko badafite rwa rukundo rw'abashakanye rwararangiye rwa rukundo rw'abashakanye rwenda kumera nk'urukundo rw'Imana ruri munsi y'urukundo rw'Imana yewe birateganye biragendana yewe nirwo satani n'ubundi aza kurwanya kuko azi ko rumeze neza yego uri kurabyumva twakomeje n'ubutumwa mwatuzaniye yego ese buriya ako mana yanjye gusa wenda twigarukire mu muryango turihuse tugeze cya gihe wa musore na wa mukobwa kuko numvisha aha ku irembo ndi kuzana abajije imana ntese ko ndi mu gihe cy'urushako ku irembo abantu bakeneye kumva bino bintu cyane cyane nabaye ati cyane cyane mpakeneye abagiye kubaka abagiye kubaka nabubatse zanyeganyuze yewe abo bo ariko nabo nabo turavuga uturi umuti turawuvuga uta ariko cyane cyane imana idufashe aba bari guteganya kubaka bagira icyo bakuramo reka twihute cyane kuko ibi bintu bifite urugendo rurerure cyangwa bifite igihe kirekire twigerere kuri uyu musore ugeze igihe cyo gushaka n'uyu mukobwa ugeze igihe cyo gushaka ni ukuvuga ngo wowe musore ndaguha ubu butumwa bugira buti mbaza imana ikibazo nari mfite abantu bari hafi yanjye b'abakobwa bafite gukunda mu isi y'umwuka bameze nk'abari gutereta
Imana igakunda kunjyana ku misozi nkagera ahantu nkumva umuntu w'umukobwa ari muri mana ndashaka umugabo umeze gutya na gutya na gutya akamurema yamara kumurema kubw'imbaraga z'amasengesho wa mugabo ukabona ko karaje ukabona ibintu biremeye icyo gihe Imana ibana nanjye kubera ko numvaga ibyo bintu bidakwiriye ngira ikintu kimeze nk'ifuhe nasanga uri muri iryo sengesho nkagendera mu buhanuzi mfite nka kugira nti have witandukira nta mukobwa ushaka ahubwo umukobwa arashakwa urwo rugamba naruciyemo ngeza aho none negera Imana mugenja ngira cy'umwiherero ndahibaza ngo mana kubw'amakuru wampa yari yampaye amakuru agira ati mwana wa uzagenda umbwirira abantu ngo nta mukobwa ushaka arashakwa ngo umukobwa wese washatse atashatswe urwo rugo nta ruhare ariko kubwo kunyizera no kuri kunyiringira nubaka ibitariho bikabaho ariko mu burenganzira bwa muntu muri uyu mubiri nabahaye ari wo nyuramo nkarema abantu mu munezero nahaye umuntu kugira ngo mbe hafa aho mu muryango ngira ibyo nubaka nezeza umuntu kuri isi namuzanyeho kugira ngo nanjye nagurise uzagenda umbwirire ikiciro cy'abakobwa n'abari cyo gihe harimo insobanura ku mwari n'umukobwa irambwira ngo ugende ubambwirira uzageraho wese nta mukobwa ushaka arashakwa satani arambwira ngo satani arimo aragendera mu mwuka wo kuriganya bene abo abereka ko mu rukundo rwabo bashaka kandi bagashatswe anjyana mu itangiriro arambwira ngo mwana wa ubwo naremaga umuntu maze kumwereka byose maze kumuhereza isi ariyo Eden ya kiriya gihe cya Adamu arambwira ngo Adamu maze kumuhereza ubuzima na kuba wenyine ndamusinziriza maze kumusinziriza mukuramo umugore umukwiriye uzagenda umbwirira abasore ngo umusore wese washatse yasinziriye uwo musore abana n'umugore umukwiriye ariko umusore wese wakanuye agashaka yakanuye uwo mugore yashatse ntagari uwo namugeneye kuko iyo njya gutanga umugore ndabanza umugabo nkamusinziriza noneho ndi kumva ibyo mbaza Imana ngo ese mana gusinzira bishatse kuvuga iki mwuka Imana arambwira ngo urukundo ni ugusinzira urukundo ntirubona arambwira ngo urukundo muraya maso mwebwe murebesha rwo rurebesha isi y'umwuka ntago rurebesha isi y'umubiri arambwira ngo urukundo rwarebesheje aya maso ngo urwo rukundo ni rwo rwitwa urukundo rwikunda mwuka w'Imana arambwira ngo urukundo rwanjye ari rwo rukundo mana ngo rukwiriye mu bubatse rukwiriye mu bavandimwe rukwiriye mu bana b'Imana urukundo nyarwo ni urukundo rw'amaso y'imbere arambwira ngo iyo ngiye gutanga umugore ukwiriye ndabanza nkasinziriza umugabo mwuka w'Imana arambwira ngo umusore ugeze igihe cyo gushaka mwuka w'Imana bari hafi kugira ngo amusinzirize amuhe umugore umukwiriye arangije arambwira ngo iyo ugeze igihe cyo gukunda hafi yawe bugufi bwawe mu rugendo rw'ubuzima haba mu kazi haba mu rusengero haba hafi aho mu baturanyi mu nzira z'Imana uwo muzabana abaraho hafi ngo ari ku mwuka w'Imana mu rukundo yashyize muri wowe yakuremanye rwa rundi wavukanye rw'Imana aba yiteguye kugusinziriza hakavamo umugore ugukwiriye ndakomeza ndakurikira ndabaza ntibigenda bite ngo iyo ukibona umugore ugukwiriye utarareba havuka utarareba uko ateye utarareba amashuri yize utarareba ibingiba ya maso areba uhita umwiyumvamo ya maso y'imbere atangira kubona atangira kuhita yumva uwawaje atangira kuhita yumva uwawe igihe cyageze noneho nyuma yuko umaze kwakira uyu muntu aya maso atangira kubona mwuka Imana arambwira ngo imbaraga z'urukundo ariyo maso y'imbere areba zitangira gukora kuri aya maso uyu musore akareba ati uyu muntu niyumvishe mavuka he uyu muntu niyumvishe masengera he uyu muntu niyumvishe masate ateye ate ariko mbere yuko ibyo byose biba haba habayeho rwa rukundo rw'Imana rw'umufasha yakugeneye kumubona ukamwiyumvamo mwuka w'Imana arambwira biragoye bino bintu kubivuga nanjye mbyakira nahise mbona abantu benshi barariganyijwe ndaza gutanga solution y'amakuru nahawe nyuma y'uwahuye nibyo mwuka w'Imana arambwira ngo umusore wahuye n'uburiganya
bwa Satani waje kwica no kwiba no kurimbura akisanga atabonye uwo bazabana ngahita mwiyumvamo akisanga yakunze rwa rukundo abonye utambutse abonye uko ateye aramukunze wambabariye ukareka ukaniza umurindo ukampa imbaraga koko ko tuba turi kurwana n'ibintu bitoroshye arambwira ngo uyu wakanuye ntasinzirizwe nk'uko Adamu yasinziriye akareba tuyu ni umukirisitu aririmba neza uyu ni umuhanuzi ahanura neza uyu afite igihagararo kiza uyu namushaka uyu afite taya nziza namurongora uyu numvishe ngo yarize cyane namushaka runaka runaka yashatse umugore wize none igihe kirageze ndumva nshaka gushaka nanjye ngomba gushaka kuwize umuryango runaka urakomeye nanjye ngomba gukuramo umugore ndi kumusore kuko ni ushaka mwuka w'Imana arambwira ngo rwa rukundo rwikunda ruba rwaganjije urw'Imana yakuremeyemo ukananirwa ubusinzira ukarongora ubuhanuzi wakunze umuhanuzi ukarongora kuririmba neza aho kagira ngo utwaye wa muntu wakagombye kwiyumvamo kumba utwaye ijwi ryiza urongoye ijwi ryiza ukagira ngo urongoye umugore kumba urongoye amashuri yize ukagira ngo urongoye umugore kumba urongoye wa wundi bakurangiye kubera kavuka mu cyubahiro runaka kwa pasiteri kwa ministri runaka kwa depite runaka kwa fande runaka ukarambagiza tayo ukagisore ugakunda ukibwira ngo ukunze umukobwa kumbe ukunze amashuri wabo bamwigishije ndacyari ku musore ugakunda inkomoko yego ukagira ngo ukunze umukobwa kumbe ukunze inkomoko itorero rikagushyingira igihugu itorero rikagushyingira rikagusezeranya igihugu kikagusezeranya kikagushyigikira imiryango n'abavandimwe bakakugaragira ugacyura umugeni wawe ariko uru rukundo rubonetse muri rwa rukundo rwikunda Satani navuza akunda kunyuramo nugera muri uru rugo kuko uru rukundo rwikunda ni urukundo rugira manda rugira igihe rucogozwa rugira igihe runanirwa iyo ruha aze ruracogora rugatangira rukicuza ubwo Satani ahita kwereka ko yakurangije turihuse ndagaruka ku basore nyuma wowe mukobwa mwuka w'Imana arambwira ngo wararimbishijwe uva mu biganza by'Imana waje uri ishusho y'Imana mu rukundo umusore aza ari ishusho y'Imana mu cyubahiro nubwo ngo umugabo Imana imurema yamuremeye mu cyubahiro cyayo uko yaba ameze kose ibitureberamo icyubahiro cy'abagabo ngo ni amafaranga ngo ni ukuvuka mu bakomeye aho bapimira icyubahiro njye Imana irambwira ngo icyubahiro cy'Imana kiri ku bagabo ngo kuko niko yabiremye niko biri niko yabiteguye umugore umukobwa yaremewe mu bumana bw'urukundo umugabo aremerwa mu bumana bw'icyubahiro ukicyubahiro cy'Imana kigiye guhura na rukundo byuzuzanye Imana ihanyure yagura kurema kw'ibiremwa mu isi nk'uko Imana arambwira ngo umva rero wa mukobwa we rukundo ntiwemerewe gushaka ahubwo wemerewe gushaka usabwa kwirimbisha muri iyi shusho yuko uri rukundo rw'Imana umugaba afite kuza kugushaka muri ya mikorere y'Imana sinzirizwa akigukubita amaso akakwiyumvamo uburyo umukobwa yirimbishamo nabwiwe butandukanye n'ubu twirimbisha ngo igihe cyanjye kirageze cyo gushaka ahari nakwambara ubusa na nkerekana amaguru nazabona urugo rwiza mwuka Imana arambwira ngo ntago ibyo ari byo byubaka arambwira ngo umukobwa ugasanga igihe cyo gushaka kirageze atangiye gushakisha kugaragaza uyu mubiri w'inyuma ngo kugira ngo akundwe cyangwa se kugaragaza amashuri ahakomoka n'ibindi ngo arebe ko yashakwa mwuka Imana arambwira ngo wowe mukobwa urumva twahere muri rwa rubyiruko kuko niho urugo ruva wowe mukobwa wiyumvamo ko igihe kigeze uhita usaga wa uhinduka urukundo Imana mbere yuko irimbisha uyu mubiri w'inyuma irabanzika kurimbisha imbere birashoboka ko aho waba
wavutse haba harangije umuntu w'imbere ariko igihe cyawe cyo gushaka iyo kigeze mwuka w'Imana azana imbaraga hafi yawe zo kukurimbisha mwuka w'Imana arambwira ngo iyo umuntu w'imbere ari rwo rwa rukundo Imana yakuremanye wowe uri rukundo amaze kurimbishwa aseruka inyuma kuko Imana ibifite ikintu yaguhaye kuko abagabo imbaraga z'urukundo zabo ziri mu kureba Imana ibifite ibyiza yaguhaye bizashyigikira wowe rukundo by'inyuma bigaragara ye byaba ari ibyo ushaka kugaragaza ariko ibyo ngibyo bigaragara wamaze kwinjira mu mutima w'umusore nibwo bigaragara ni byiza yo mashuri kuba yayareba ni byiza hukomoka kuba yahareba ni byiza abagabo bakunda kureba uburanga bw'inyuma yego nubwo iyi si ya none iri kureba ku bushobozi ku nkomo kwiterambere ariko ubundi mwuka Imana ambwiye ngo kamera y'abagabo bareba ubwiza bw'inyuma ibindi bumva ko bishoboye bumva ko bihagije uretse imbaraga za none ziri kubakurura bari kureba ku bushobozi we mukobwa ufite mwuka w'Imana arambwira ngo mbere yo kwirimbisha ibi amaso y'abagabo areba ngo ujye ubanza urimbisha umuntu w'imbere wowe rukundo w'imbere utangire utegure umutima wawe kukuru rukundo rw'imbere nirwo ruzaha agaciro iby'inyuma mwuka w'Imana arambwira ngo iyo ugiye cyo gushaka kigeze ngo utangira kumva wowe bwawe wahindutse urukundo utangira kumva hari uburyo wakwimurika utangira kumva hari uburyo wakwigaragaza arambwira ngo nzabwira abakobwa wowe mukobwa ugeze icyo gihe urwo rukundo rufatire mu kurugira ibanga utegereze uwarwa azaze yuzuzanye narwo twihuse wowe mukobwa wowe musore utarashaka nakuzaniye ubuhanuzi bugira buti itonde cyane mukobwa wirinde gufata urwo rukundo rwagusaze kuko uri rukundo ngo ujye gushaka wowe uzashakwa ntago uzashaka nawe wa musore irinde igihe cyawe kigeze wikwemera ko ushakwa wikwemera ko irari ry'ibyo urarikiye rigutanga imbere ahubwo re kubanze wiyumve mu wo muzabana kuko uru rukundo wiyumvamo ariko kwagusinzirizwa nibwo buzima bwawe burambye kuzarenda upfuye uru rukundo rwo gusinzirizwa rubasha kwihangana kugeza kugupfa ariko uru rukundo rw'inyuma ari rwo irari ryacu uru rugira manda wamushaka urebeye inyuma ibi bikamara umwaka umwe itatu kumvurananiwe ariko nuhata gukoresha rwa rukundo rwandani wamubonye ukamwe yumvamo muzarambana musazane mwuzuze rya sezerano musezeranira imbere y'Imana mubabayoboye mwitorera aho barizwa ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agize gute agarutse ikindi twihuse nakugira inama mu gihe cyo gushaka witonde wo kuganzwa n'irari ahubwo wemerera Imana usinzire tugeze mu bubatsi ngo birashoboka ko wariganyijwe icyubahiro cyase kikaba aricyo ndahera ku basore birashoboka ko wariganyijwe ntugira uru rukundo ngo umuntu mwiyumvemo ahubwo irari rikagutanga imbere ubutware bwo gutegeka amafi yo mu nyanja imu ubutware bwo gutegeka ibiguruka birashoboka ko karande zakugurukanye ntuzishyikire ukisanga warongoreye muri karande aho two kuhatinda wenda so niko yashatse afite ibyo yarebye nawe urareba none ugeze mu rugo rwa rukundo nkuko rugira mandamanda irarangiye biragucanze ndagira ngo nkubwire ngutangariza amakuru wirekura iyi Imana wamenye iracyarema iracyafite gufata ayo mataye wakunze biramanda yayirarangira riryashize wahaze abo bana beza warababyaye nyine kuri abira byose turebaho nibyo mwarabyaye murororoka ariko ndagira ngo ubwire ngo wirekura witakaza wijugunya ibyo nibyagaciro ibi ngibi wakundiye mwirari Imana yarahanyuzi guha abana beza washakaga birashoboka kuri rukundo umunezero wa rwo ugira manda umunezero warwo urarangira ariko humura wabyayemo abana b'umunezero bw'igihe kirambye Satani araturiganya ariko akibagirwa ko Imana ifite umugambi ku muntu waba warabuze umunezero w'uwo mwashakanye ariko ibuka neza wirekura wisenya ibuka neza yuko nubwo urwo rukundo rw'amataye igihagarara uburanga amashuri byubahiro reka sinakubwira ibyo dushingiraho rwararangiye kuko rugira manda niwinjira mu buzima bwa urasanga hari aho byarangiriye urasanga byaranze ariko ubukristo bwaragufashe uravuga ati ndi umukirisitu reka nihangane uko kwihangana Imana yo mwishimiye kuneshereje imbaraga zari zihagurutse kurwana uyu murimo ni uwawe yego haleluya amina twagiye
yego wa mugore we uruguru mazemo imyaka itatu byanze mu mwaka umwe urumazemo imyaka ine byanze mu myaka itatu urumazemo imyaka 50 byaranze haraho waboneye byanze ariko ndagira ngo nkubwire ngo witakaza oya wijugunya nubwo wariganyirijwe ugashaka wari bushakwe nacyo bitwaye haracyari byiringiro ku giti cyatemwe cyongera kigashibuka mu makuru nahawe topaya zinebo n'ukuri kwari ryo jambo ry'ukuri ngo Imana ivuga ngo tureme uwo muntu atwara ibyo byose wenda ugeze mu gihe cyo kubona ko bikururuka hari jambo ryavuzwemo ngo uwo muntu ategeke n'ibikururuka ibyo bikururuka byanze bitege kubona kwizera Imana mu bana wabyayaho uvuge ngo nubwo nashatse nari bushakwe nkariganywa n'umwanza kanyiba ariko nago nagira uruhare ngo anyice nago nabigira mu ruhare ngo ndimbure ngomba kwihangana umukristo mwiza arihangana umukristo mwiza ntananirwa ihangane rata hari amakuru mfite avuga topaya ngo hahirwa bihanganira ibibagerageza nibamara kwemerwa bazahabwa ikamba ry'ubugingo urwo rugo wihanganiye urwo rugo wabayemo irari rikagira iherezo ndagira ngo nkubwire ngo niwihangana hari ikamba Imana ikubikiye mu rubyaro kandi niyi kamba ry'urubyaro utaribona kubwo kwihangana kudatandukira ngo ukore ibizira hari ubugingo bwateguriwe bene abo ngabo kandi reka nguhe amakuru agira ati birashoboka ko wabura umunezero w'umugabo birashoboka ko wabura umunezero w'umugore birashoboka ko n'abana wasanga karande zarabatatse ukabona ibintu byaranze reka nkubwire ukuntu Imana ikunda umuntu mu rukundo rw'Imana zopayi yarabirebye ibyo byose ibona byaranze ariko wibuke ku rwo rugo yaguhaye iterambere abandi babuze uraryuranywa urambara icyo ushatse urakibona ibyo wibitesha agaciro nabyo biri mu nyungu z'umunezero w'urugo birashoboka yuko ibyo byose Imana yabirebye ikabona wagiye uriganwa mu itangira ryawe mu bana biri kwangura ibona ari intambara rwana komera kama kuba uhumeka ni kwa gaciro urwanira hawe muhara mu itangiriro niho ubutumwa bukubiye rata ubona ibintu biraguruka bitegeke rata umva mvugane nawe ku butumwa nahawe rata hari cyubahiro uhagazemo uri ministri runaka uri depute runaka uri umushumba runaka icyo cyubahiro gifate ugiha gaciro hari umunezero Imana ikubikiyemo iyo utari mu rugo nyine ubone byanze uhagarara muri icyo cyubahiro cy'Imana nibura ukahabonera kanezero gakeya iminsi igakomeza nuko nyine ni hari tuntu twishe Imana igenda itanga ihishamo umuntu Dawidi niwe wabivuze neza aravuga ngo uba mu bwihisho bw'Uwiteka azahama mu gicucu cy'ishobora byose arangije arihuta dozenebo aragenda ajya muri 14:5-6 aravuga ngo kuko wankunze akaramata nicyo nzagukiriza nono aravuga ngo nzaguhaza kurama reka mvuge kuri ako kantu topaya humura wiheranwa n'agahinda sohoka mu gahinda kuko wabuze umugabo sohoka mu gahinda kuko wabuze umugore sohoka mu gahinda k'abana bawe bari kwicwa na karande uhagaciri kiraho mu rugo uvuga ati ntacyo hari iterambere data yampaye setani wanyice ku mugabo unyicira ku bana ariko iri terambere ngiye kurishingiraho mpereza Imana icyubahiro nkunde Yesu wanjye nibindi bizemera tozaya umva uko Uwiteka avugana nawe ntago Imana yigeze iduhereza umwuka wera usenya yaduhaye umwuka wo kutwubaka aho Satani yanyuze agusenyera aho niho Imana inyura yubaka zotaya bonevo birashoboka ko mu rugo waba warabuze urukundo rw'abashakanye ariko ukahabona urukundo rw'abana b'Imana rwa kivandimwe warabyaye n'ibindi byinshi rw'abana b'Imana mu sengera urahagera umunezero ukemera wagera mu rugo ugasanga nicura burindi urugo ni nk'umwijima ibuka uwo munezero wo mu rusengero uzane mu rugo zotaya urakoze mwami ndagushimiye icyubahiro n'ikibi cyawe ku irembo ryera ndiyumvamo ko nakagarukiye aha izi ngo ziri gusenyuka kubw'ibyo Satani ashingiraho yakoze umva Satani garukiraho
kubwo kwemera kwa muntu no gutera intambwe imwe aha gaciro niburi cyafite cyagaciro nyemerera uwiteka buri muryango wose usure uwagenderere ugira icyo ukora ukire mu gikomeze ahari cura burindi basutangura umuriro murika kukuri imana itumenyera byose nge ngarukiye ahangaha n'umuyobozi w'irembo ryeru uyu mushumba uragize intama ariko twe twagaruka nk'abantu tukagarukira hakubera igihe mwuka wera komeza akazi kawe wowe wampaye ubu butumwa ikomereza umurimo mwiza urwanya satani ndabizi nawe nitukwemerera zaduhunga urakoze ni mu izina ryawe Kristo dusenze twizeye amen ubutumwa bwanjye rero bufite isaha yose itarenga ariko byashoboka ko byajya munsi bitewe na gahunda rero igihe kiradufashe ariko Imana iri mu kazi Imana ibaho umugisha bye nimero yanjye ni 07/8642-43-19. Umpamagaye ukambura wihangane mfite akazi kenshi wanyandikira aho mugukiye rwose turavugana tugahuza urugwiro nk'abagenzi bajya mu ijuru igisigaye Imana ibarinde kandi ikomeze ibiteho bye.